muri icyo gihe abayahudi bongera gufata amabuye yo kumutera, nibwo Yesu ababwiye ati, naberetse ibikorwa byiza byinshi bituruka kuri data, none muri ibyo bikorwa icyo munterera amabuye ni iki? Abayahudi baramusubiza bati, si igikorwa cyiza gituma tugutera amabuye, turakuziza igitutsi ututse Imana, kuko uri umuntu maze ukigira Imana. Yesu arabasubiza ati, mu mategeko yanyu ntihanditse ngo naravuze nti muri Imana? Ubwo amategeko yita Imana ababwiwe ijambo ry'Imana kandi byanditswe bidashobora kuvuguruzwa, mushobora mute kubwira uwo data yatagatifuje akamutuma munsi ngo uratuka Imana, ari uko agize ati ndi umwana w'Imana? Niba koko ndakora ibikorwa bya data, nimureke kunyemera. Ariko niba mbikora maze mukanga kunyemera, nimwemere byibura ibikorwa nkora, kugira ngo mumenye kandi mwemere ko data ndimo nanjye nkaba muri data. Nuko bongera gushaka kumufata, abaca mu myanya y'intoki, asubira hakurya ya Yorodani, aho Yohani yajyaga abatiriza mbere, agumayo. Abantu benshi baramusanga bavuga bati, nta gitangaza na kimwe Yohani yigeze akora, ariko ibyo yamuvuzeho byari ukuri. Abari aho benshi baramwemera. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Urasingizwa Kristo. Bakristu bavandimwe, kimwe mu bibazo abemera Imana bibajije kuva mu ntangiriro kugera yemwe no kuri twe bw'abakristu uyu munsi, ni ikibazo cyo kwibaza akaga tubona rimwe na rimwe kibasira n'abantu b'intungane. Ibyago tubona akenshi biza ntibisige ndetse n'ab'intungane. Icyo kikaba ikibazo kuko usanga nabo tubona badatunganiye Imana, n'abandi tubona bibereye muri iyi si, nabo ibyiza bidahwema kubageraho. Ibyo rero turabyumva mbere na mbere mu gitabo twumvise cy'umuhanuzi Yeremiya. Mu isomo rya mbere twumvise, umuhanuzi Yeremiya ni integuza koko n'ishusho yerekana ibyagombaga kubaho kandi byabayeho nyuma muri Kristo. Umuhanuzi Yeremiya, nyuma yaho umwami Yoziya wubahaga Imana cyane yitabye Imana, wamusimbuye ntiyakomeje umugambi, ahubwo n'akaga gakomeye, dore ko ari no muri iki gihe cy'ubuhanuzi bwe yahanuye iby'umwami Nebukadinezoro wagombaga kuza gusenya Babiloni, agatwara umuryango w'Imana ho ubucakara. Ubwo butumwa rero bukomeye Yeremiya yagombaga gutanga bwatumye yangwa na bose, bamucira imanza, bamukorera imigambi ndetse bamutega imitego myinshi. Iyo rero twumvise mu isomo rya mbere aho avuga ati, numvise imigambi y'ubugome bwa rubanda iterabwoba impande zose, ngo nimumushinje natwe tumushinje. Urumva umuhanuzi uzengurutswe n'abamushinja bamuziza ubutumwa Imana yamuhaye. Mu gitabo cya Yeremiya dusanga nawe ageraho akaremererwa n'ubutumwa yahawe n'Imana, agatangira kuyitotombera avuga ati, Nyagasani, ubutumwa wampaye burakomeye, simbushoboye, dore bwantandukanyije n'abo mu muryango wanjye bose. Uwo muhanuzi rero ni ubuhe butumwa ashaka kuduha? Ubutumwa duha buhuye n'ibyo dusanga muri Zaburi ya 37. Ni Zaburi idusobanurira ibijyanye n'icyo kibazo natangiye mvuga, itubwira amaherezo y'intungane n'ay'umugiranabi. Muri make,
iyo zaburi ivuga ko amahirwe y'abagiranabi bagirira hano ku isi ari ay'igihe gito ndetse ayoyokana n'ibyo kuri iyi si. Nyamara amakuba y'intungane nayo ntatinda, kuko avuga ko arabirana nk'icyatsi gitoshye gihuye n'izuba. Ibyo rero bidufasha bite kwitegura kwinjira mu cyumweru gitagatifu? Bihuye neza n'ibyo twumvise Kristo ashinjwa. Imbere y'imbaga bashatse kumutera amabuye kubera ibikorwa bye byiza. Biroroshye kuri twe kuvuga duti iyo batwara aba bantu birumvikana rwose ntitwari kuba muri aba bamutera amabuye, kuko ubonye ibikorwa byiza yakoraga, ubonye abarwayi yakizaga, urebye abo yabohoraga ku ngoyi ya Sekibi n'ibindi binyuranye, wakwibaza impamvu bamutera amabuye. Gutera amabuye Kristo rero bishushanya ibikorwa byacu bya buri munsi. Igihe cyose tutabashije kubona ineza ye muri twe, ibikorwa bye mu buzima bwacu, ahubwo tugatatira urwo rukundo twitwa ko twagiranye nawe, tuba tumutera amabuye. Iyo tubangamiye mugenzi wacu, tumushinja amafuti, tumutega imitego mu buzima bwe, mbese twifuriza inabi bagenzi bacu, niho natwe tuba dufashe aya mabuye bagiye gutera Kristo. Kimwe rero mu byo bamushinja kandi bizanagaruka mu gihe cy'ibabara rye tuzazirikana mu cyumweru gitaha, ni uko bavuga ngo atutse Imana. Bamushinja kwiyitirira Imana, ndetse ijambo bakoresha ni nk'iryo twakwita ubu ngubu ko ari umuhakanyi. Nk'uko tubizi muri iki gihe rero twitegura Pasika, dusaba Imana kugira ngo natwe tugire ibikorwa bigaragaza ukwemera kwacu. Kuko ukwemera ko mu magambo, ko mu masengesho tuvuga buri munsi, abo kuba ukwemera kugaragarira mu bikorwa byiza, cyane cyane bya bindi dusabwa gukora muri iki gihe cyihariye cy'igisibo, ibikorwa byo kumenya abatishoboye bari hafi yacu, ibikorwa byo gusenga, ndetse no kwigomwa twanga icyaha. Tutakambe rero twisunze umwanditsi wa Zaburi ya 37 usobanura neza iby'amasomo ya none twumvise, avuga ati ntugahangayikishwe n'abagiranabi cyangwa ngo ugirire ishyari abahendanye, kuko bagwangara bwangu nk'ibyatsi, bakuma nk'igisambu cyari gitohagiye. Iringira Uhoraho kandi ugenze neza, nezerezwa n'Uhoraho nawe azaguha icyo umutima wawe wifuza. Abagiranabi bakuye inkota, bafora imiheto kugira ngo bice umukene n'indushyi, banasogota intungane. Nyamara inkota bafite izabagarukana, ntibahuranye umutima, n'imiheto yabo izavunagurike. Uhoraho niwe utuma ushingura intambwe, maze inzira unyuzemo ikamuhira. Iyo intungane itsikiye ntitembagara, kuko Uhoraho ari we uhora uyifashe ukuboko. Dutakambe rero nk'uyu muririmbyi wa Zaburi, kugira ngo Imana iduhe uko kuyiringira no kwizera ko igihe cyose idufashe ukuboko. Nyagasani Yezu nabane namwe.